Yo, ibibazo byavumira noneho byageze ibukuru. Ibibazo byavumira kuba baramwibye umwana we. Byatangiye kuba byasakara hose. Ese Vumiria azarwanira uburenganzira bw'umwana we? Uratekereza ko azagira agatsinda? Vumiria, buri muntu wese ahuye nawe akomeza kuba yamuhindura umusazi. Vumiria, buri muntu wese ahuye nawe akomeza kuba yamugira umuntu udatekereza neza, ndetse bakomeza kuba bamugira umuntu w'umusazi. Kandi Vumiria, tuzi neza kare kuvuga ibintu bizima. Vumiria, buri muntu wese akomeza kuba yamugira umuntu wasaze, ndetse akamugira umuntu utatekereza neza. Kandi Vumiria, ibintu byose byavuga tuba tuzi kare ukuri. Ese Vumiria azasubizwa ryari? Ese Vumiria azabona uburenganzira bw'umwana we bigenze bite? Ese Vumiria, muratekereza ko kugira ngo azabone uburenganzira bw'umwana we nka mama w'umwana, uratekereza Vumiria bizapfa kumworohera? Guys, mwaye ikaze hano kuri Vink Empire. Niba ari bwo bwa mbere ugeze hano kuri Vink Empire cyangwa se ukaba usanzwe ukurikirana ibikorwa bya Vink Empire, ndagusaba kugira ngo niba utarakora subscribe, maze ube wakora subscribe, maze tukomeze tugendana ibikorwa byose turimo kubagezaho umunsi ku munsi. Vumiria arakomerewe. Vumiria ateye agahinda. Vumiria ukomeza kurwaniza intambara ari wenyine. Vumiria ukomeza kuba yarwanira urukundo rw'umwana we ari wenyine. Ese uratekereza ko Vumiria azagera hagatsinda? Ese Vumiria urabona intsinzi ye yo kuba yatsindira umwana we urabona itari kure cyane? Vumiria, buri muntu wese nta n'umuntu umwumva. Vumiria, turatekereza ko ubungubu tuvugana Vumiria ahantu ageze noneho ari ahantu hakomeye cyane. Vumiria, nta n'umuntu n'umwe ube wamutega amatwi ngo abe yumva ikintu cy'abarimo kuvuga, kuko nimba yaba ari ibintu by'ukuri cyangwa se yaba ari kubesha. Ese Vumiria uratekereza ko azagira hakumvwa? Vumiria akomeza kurwanira umwana we ariko kugira ngo azamutsindire n'ibyago. Isabella uri hano kugira ngo uzamwake uyu mwana, biragoye. Ese Isabella uratekereza ko ubu ngubu tuvugana Isabella we nibimara kumenyekana ko uyu mwana wafite atari uwe, ese uratekereza ko Isabella we azakorerwa iki? Isabella akomeza kuba yahangana na Vumiria kandi azi neza ko uko ahangana na Vumiria kandi Vumiria barwanirira ukuri. Ese Isabella uratekereza bino bintu byose bari kora umunsi ku munsi, uratekereza bitazamurenga? Ese Isabella uratekereza ko kuba arwanirira umwana, ndetse akarwanirira umwana utari uwe, ese uratekereza ko Isabella ibintu byabarimo gukora utekereza ko ari ibintu binyuze mu muco? Ese ko tubona umugabo we nawe nta n'igitekerezo cyafite cyo kuba wenda yavuga ngo uyu mwana ntaruwe cyangwa se nuwe? Ese uratekereza ko uyu mugabo we azakomeza kuba yamuha amahoro ku buryo Isabella azagira agatuza akicara hamwe? Isabella, ubu ngubu tuvugana bimaze kumenyekana ko umwana afite ikibibi, kandi Isabella turatekereza ko Isabella kino kibibi nta nubwo yarakizi, kandi kino kibibi ikintu bisobanura Isabella ntagaze cyari cyo. Ese Vumiria we yabazi yano magambo yanditse ku kuboko k'umwana icyo gasobanura? Ese Vumiria aya magambo yabazi ubusobanuro bwaryo? Guys, wowe icyo ngusaba ni ukuba ukurikirana filimi yacu My Daughter. Icyo ngusaba rero ni ukuba watanga ibitekerezo byawe. Ese Vumiria uratekereza umwana bizagira akamutsindira? Ese ko tutangiye kubona n'uko ibibazo bya Vumiria byatangiye kuba byagera kure, kino kibazo noneho kikaba cyageze no mu buyobozi bukuru bwo hejuru, bakaba hamagaye mu mudugudu ngo abe yashakisha amakuru y'umubyeyi waba ufite umwana utaruwe? Ese uratekereza ko Vumiria nuhe muntu waba utangiye kuba wamufasha mu bibazo bye? Ese uratekereza Vumiria ko tuzi nk'umuntu wenyine, ndetse umuntu wifasha mu bibazo bye byose, uratekereza hari undi muntu waba utangiye kwinjira mu bibazo bye? Yaba ari uwuhe? Vumiria ateye agahinda. Vumiria ateye impuhwe.
Vumiria buri muntu wese yaba yifuza kuba yanamufasha mu bibazo byose bari mu gucamo. Vumiria turabizi ko Vumiria abarwanira uburenganzira bw'umwana yibarutse. Vumiria buri muntu wese abatekereza ko ari umusazi. Vumiria buri muntu wese amutekereza nk'umuntu urangije kuba yasara kera, ariko twe tura filime yacu majya gutatu turabizi ko Vumiria ari muzima. Ese Vumiria uratekereza uburenganzira bw'umwana we azageraho akabutsindira? Ese Vumiria uratekereza ko bizamwurira kugira ngo abe yatsindira umwana we? Guys, niba ukunda filime yacu majya gutatu, icyo ngusaba ni ukuba wagira Vumiria inama y'ikintu yakora kugira ngo wenda abe yatsindira umwana we burundu. Ese uratekereza byapfa gukunda gutyo? Ese uratekereza ko Vumiria byapfa kumworera kugira ngo abe yatsindira umwana we, ndetse abe yamutsindira ku buryo buri muntu wese yabimenya ko ari umwana we? Ese Michelle, ko twatangiye kumva ko ari kugira Isabelle inama zo kuba yashakisha uburyo yakura mu nzira Vumiria, ese Isabelle akino gitekereza ko kumva ko acyakiriye neza? Ese Vumiria baba bagiye kumwicisha? Ese Vumiria baba bagiye kumuroga? Ese Vumiria baba bagiye kumwica? Ese Vumiria uratekereza ko ahantu hahagaze kano kanya, uratekereza ko ahagaze ahantu hazima? Ese uratekereza ko Vumiria kuba akomeza kuba yarwanira uburenganzira bw'umwana, uratekereza atari byo byago byo kuba bamwica biri kugenda byiza gake gake? Ese Vumiria uratekereza ko ubuzima bw'umwana we ndetse n'ubwe butari mu biganza bye? Ese Vumiria utangiye kuba yapangirwa kuba yicishwa? Ese uratekereza ko Vumiria ubu ngubu tuvugana aha narahungira ni hehe? Vumiria ateye agahinda, Vumiria ateye impuhwe, Vumiria akomeza kuba yarira amarira y'urukundo rw'umwana we, ariko turabizi ko ayo marira nta n'umuntu n'umwe uyumva. Buri muntu wese amufata nk'umuntu wasaze wirirwa urwanira umwana utaruwe. Vumiria akomeza kuba yarwanira umwana ariko nta n'umuntu n'umwumva. Ese Vumiria uratekereza ko kugira ngo abe yarwanira uburenganzira bw'umwana we, ndetse buri muntu wese yumve neza ko uyu mwana ari uwa Vumiria, ari nawe wamubyaye, ese Vumiria azakora iki? Ese Vumiria yakora iki kugira ngo buri muntu wese amwumve? Ese ko dutangiye kubona ko umuyobozi nawe atangiye kuba yinjira mu bibazo byo kwa Isabelle ndetse n'umugabo we, ndetse akaba ari nawe ucumbikiye Vumiria, ese hari ubufasha yatanga kuri Vumiria akaba yabona uburenganzira bw'umwana we nka mama we? Ese uratekereza ko Vumiria hari ijambo yongera kuba yagira ku mwana we, ku buryo buri muntu wese yumva ko Vumiria aba avuga ukuri kuva mu itangiriro? Guys, Vumiria turabizi ko byapfa kubirapfa kugorana kugira ngo abe yaba umuntu ufite ijambo ku mwana. Vumiria turabizi ko biramanura abayobozi bo mu rwego rwo hejuru kugira ngo bamwumvisha ko uyu mwana ruwe. Ese guys, uratekereza ko umugabo noneho wa Isabelle we arabitekereza kuko nawe yatangiye kuba yakenga umugore we, ko nawe atangiye kuba yazamura ikibazo cy'amagambo yanditse kuba ku kuboko k'umwana? Ese uratekereza ko ayo magambo atazarikorera Isabelle? Ese uratekereza ko Isabelle ayo magambo kuba atazi igisobanuro cyayo, uratekereza atari ingingo ya nyuma igiye gutuma abura umwana we? Ese uratekereza ko Isabelle kuri uyu mwana ijambo atari kugenda rigabanyuka gake gake? Ese kuba panze none kuba bicisha Vumiria, uratekereza noneho bamwicishije, uratekereza noneho ibibazo byagabanyuka? Guys, niba uri hano kuri Frank Empire ndagusaba kugira ngo no have udakoze subscribe, kandi murabizi ko mbakunda cyane, murabizi ko muri abantu bagaciro
hano kuri Venkemba ndabakunda kandi ndabashimiye.